Yes, twongeye kubaha ikaze twakunze wa Mars TV ndetse na Magas TV imana y'ijuru ikomeze kubaha umugisha uyu munsi tuje kubaha update zishushye cyane update tugeze runanga bwa na abahungu ba itasongana Nikombo we Kongo na wananchi wote, AFC nipe uwezo. Nikombo we Kongo na wananchi wote, nagoma tutasonga na silaha zetu, ichanga turifika na siasa nzuri. Na siasa nzuri. Tutasonga na mtutu yetu, Nikombo we Kongo na wananchi wote, AFC nipe uwezo. Nikombo we Kongo na wananchi wote. Chuti wakunzi wa Magas TV na Mars TV, impamvu tuzanye Morale rero murabizi neza ko uyu ni umwanya wo kuvuga amacumu. Yego, ibintu nago byoroshye bwana Mars, ahantu bita Kanyangohe muri Meso, ahantu bita bahembye ngo ni Gaza, haba icyo bita ngo Apocalypse, haba imperuka, haba imperuka. Wumve ngo amakuru ngiye kubaha n'update zo muri iki gitondo, ariko abanze baze kwanze ntabwo ari ibyejo, abanze baze dukona abantu tuna bari ndwiza abantu ni baze n'ubuzuri jana tuba kimirito. Umva yego yaba badate ubushaka ko mutwa tushe tubashaka ko amarare iyi nkuru turayihera hehe so ashaka ko tuyihera kanya muri iki gitondo sa 10 use turavuga tuhera ku mubare w'ibwa bazahavuye turahera ku basiri ku bitwaro byafashwe byafashwe maje kubona amazina yazo gusa intoya zo ntabwo ndamenye umubare n'ibindi bidasanzwe niba zigitero gishobora kuba cyaguyemo majo mu ngabo z'i Burundi n'ibindi bidasanzwe niba zigitero gishobora kuba cyaguyemo majo hagati yabo n'ejo hari abakoloneli babiri b'i Burundi bapfuye kandi barabihisha barabihishe babigira ubwiru ndavuga amakuru y'i Burundi noneho uri kunyungwa kubera yuko ntabwo bari kubivuga kuko ingabo zabo zamaze gucikamo igikuba wumve ngo abari bari hano mu kibaya abari bagiye kubohora ya defense yabo yafashwe na mukensiri ejo bundi bacanyeho umuriro abandi bahita banga gusubira ku rugamba ejo hageze abasirikare 30 mu Burundi bahise bajya mu ibohero basanga yo abandi 20 bari bamaze iminsi bafungiwe hari abandi rero bashyika muri 70 bategerezwa gushyikanwa i Burundi ubu ngubu bacungiwe i Goma bacunzwe na militari polisi ya Congo na bamwe mu ntwazagabo nyine z'i Burundi aho ngabo bose nabo bategereje kurizwa indege bakajyana i Bujumbura bagasanga abandi mu ibohero. Imari Tours and Travel Agents ni kampani ifite uburambe mu gukata amatike y'indege. Bakora izi serivisi zikurikira: bakorera hano mu mujyi wa Kigali mu nyubako ya Tropical Plaza, winjiriye neza aho Back Popular na KCB bikorera uhita ubona icyapa cya Intare Tours and Travel Agents. Sibyo gusa kandi, ugenda ubona ikirenge cyanditseho Intare Tours and Travel Agents kirakujyana neza ukahita winjira aho bakorera. Bafite abakozi b'abahanga kandi babyigiye maze bakaguha serivisi nziza cyane. Wabasanga kandi hano Remera Gismeti munsi ya CSS Zigama, naho bahafite ishami. Ku bindi bisobanuro bahamagara kuri 0780 1634 cyangwa se ubasure kuri website yabo ni www.intaretravel.com. Intare Tours and Travel Agents babaye ubukombe koko, babaye ubukombe koko. Ese waba warabuze kugura ibikoresho bya siporo? Igisubizo cyabonetse uyu munsi, Shalom Sport Equipment ibazaniye ibikoresho
byose wakoresha muri siporo. Tubafitiye amagare, tubafitiye ingofero z'amagare, tubafitiye amajezi meza, imipira yo gukina yaba ya football, volleyball ndetse na basket, tubafitiye amagodiyo meza ndetse n'izindi nkweto z'ubwoko bwose. Tubafitiye imidari ndetse n'ibikombe. Tubafitiye kandi ibikoresho byo muri piscine, tubafitiye n'ibikoresho abasifuzi bakoresha. Dukora hano Godiare ku muhanda wa Sonatibe, niko cyapa cya mbere bisi zihagararaho. Naho uri kuva Remera Giproso urenga gato kuri Hotel Grand Legacy, ubundi ukareba mu kuboko kwawe kw'imoso ukahita ubona Shalom Sport Equipment. Ibindi bisobanuro wahamagara kuri 0788433352. Shalom Sport Equipment, igisubizo ku bakora siporo bose. Nuko ngo habaye ibitangaza bikomeye cyane, ndi kubona abantu baje rero batangiye kuza, tugiye kutangira kubaha imirimo. Abantu batangiye kuza. So rero Gano Janvier, ndashaka ikiganiro cyiza kuba ikiganiro kiri byeruganize, kandi ndashaka no kutuza kugucisha amaso mu bitekerezo. Ndi kubona abantu batangiye kwandika, abantu baduhaye karibu ari benshi. Ngese drone ngo bayikubise koko, bayikubise hasi. Kandi ati tuzaniye amakuru ashyushye cyane, ati turi kubareba gatanu kuri gatanu basaza. Tubasubize ngo iki? Turabasuhuje rero kandi tubahaye ikaze, amaso yaje kurekara, ubundi mutege amatwi mwumve ibyabaye. Noneho ba bandi bajyaga bivugisha bya bigarasha byajyaga bipfobya, bivuga ngo kabaye ngo bagize gute, basenga ko muvuga ngo hashwe drone, kuko nta mashusho ngo tubona, kuko nta mafoto, ngo nta mafoto, nta cya amafoto mwayabonye. Nyamuhombeza amafoto wayabonye? Jean Paul Twayishimiye amafoto wayabonye? Kikashe gikuru kayo mbere mazi amafoto wayabonye? Mbariza nawe ndi bita ngo ibyo bintu nuko baba bavuga na makanzu, nawe nawe tubaze bakabade babita muri makanzu, amafoto mwayabonye? Mugire amafoto wayabonye? Amafoto mwayabonye? Sasa reka tuhirambe oye oye vijana ajeshire mutwetsi ziri asasa sana mapambano hapo mapiga uraruji kamuri wapiga kichanga muri wapiga mwesifuka wachaji silaha oye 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 vijana oye oye vijana ajeshire mutwetsi ziri asasa sana mapambano hapo mapiga uraruji hekumbukeni mushaki muri mokuta kwenye ndake moka mosheri makompura akayenda mbia mbio oye oye vijana keshile mtwesiri asasi sana mapambano ya kumatoka uratui ye mudiyo vuse mzaruni ndaba shimi ya chane mtwesiri big up ndaba shimiye ndaba shimiye komanda asiposo mtwesiri big salute kafisi big salute salute nukuri ibye nabasabye mwabinkoreje mwabinkoreje murimo gutuma njya mu mwuka. Reka dutange na update, duhere mweso, reka duhere mweso banza twagiye kuva twumva ino report igiti risasi ya nasikika eneo za Kanyangohe na huko Kuriguma. Ni vijiji ambavyo vinapatikana kwenye takriban kilomita moja na senta ya Mweso, na kwa sasa kumeripotiwa baadhi ya raia wengi ambao wameweza kuyahama makazi yao. Wamoja wametoka kwenye senta ya Mweso wakijielekeza kwenye hospitali, na wengine kwenye mabeisi za shirika za zisizokuwa za kiserikali eneo kama na hizo. Wengine walikuwa kwenye makanisa asubuhi wakishukuru Mungu, nao wameweza kusambaza vikao vya dini na kuweza kuchukua visa vyao nyumbani na kujielekeza kweli kweli mahali ambapo wana mumva n'urugo rw'abashyizanga. Ati mu gitondo cya kare bagiye kumva bumva urusaku imitutu yego tangiye kurekura imiriro. Hanyuma ngo ndetse bamwe mu baturage baturutse mu mihiri yari mu nkengero za Sake, mu misozi ya Sake, bagahunga berekeza bamwe bagiye ku bitaro, abandi bajya ku mushengero, abandi bajya ku miryango idafite aho ibogamiye. Mbese muri make abantu bagerageje guhunga ibice byose bari batuyemo. Yego yego. Dore nk'aka video kuri uyu rwanda.
abagore bakiri bato bahetse abantu bakiri bato abagore batwite do babwiye n'igikombe do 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 rero aha rero aha yari imirimo yari imirimo rero muri isi rero reka mbabwire ngo habashije kuba rero n'ubwana shaka reba tuno twanuka reba abagore bahetse abana do ariko se buriya iriya leta ntabwo ibura yuko irimo ino video twamaze kuyipataja muri groupe abantu bayibonye ariko ni ibintu bice kuva by the way bya gahinda ko wabagurebye abaturage ko barimo guhunga bafana mu byabo kuriya babo kurasubaho kuriya ni ibintu by'ibintu bitagakwiye gukorwa na leta rwose ntitagakwiye gukorwa na leta ariko rero M2S ngo yabivunye kuko hamaze kubarurwa mu mayiti 45 kandi baracyagenda babatoragura hirya no hino mu mihanda aho bagiye bagwa ariko bagiye biruka nk'ari amakajorite bakagwa mu nzira aho ngaho ntabwo bari bamenyekana umubare ariko harimo majoro w'abarundi harimo kapiteni babiri n'abandi basirikare n'abandi basuzi ofisiye batari batangaza umubare baracyari guharura hanyuma aho ngaho rero muri ntuza muri kariya gasozi gusatire ya Kanyengohe Kanyengohe hafatiwe imbunda hamaze gufatwa izitwa kipe mu ki general purpose machine gun eshatu hafashwe launcher 7 zirindwi hafashwe machine gun umunani imbunda ntoya ntabwo bari batangaza umubare ariko ngo zirarunze hari n'amaboxi y'izo mbunda za machine gun amaboxi arimo amasasu ya imbunda nini nka za 12 za 11 hanyuma bahafatiye n'amaboxi arindwi arimo amakompura ya 60 mota 60 hanyuma kandi bahafashe bafite ibyombo bine bigiye gufatwa no kuvuga ngo abari babifite bamwe mu bayobozi aho bahasigaye hanyuma kandi icyabaye ku ngabo z'abarundi ngo barimo kuzishyira imbere ngo kubera yuko zo ngo zahawe agafaranga nazo rero zatangiye kwanga kujya mu rugamba niyo mpamvu barimo bazihumbahumba bazitwara bashaka kuzijyana i Burundi kugira ngo zijye mu ibohero nyine no muri teritwari Nyiragongo naho habaye imirwano nimugoroba ndetse na mu gitondo habaye indi habaye indi Nyiragongo ku musozi wa Buhumba hari defense bambuwe ejo bundi bagerageje mu gitondo kuza kuyisubiza basanga abahungu ba M23 noneho amakuru barayafite ngo ubu barabariye barabarya ku buryo kugeza isaha nta gacaracara mu kibaya FARDC ntashobora gucaracara hariya ubwoba ni bwose mbese goma abantu bafite ubwoba noneho rero muri icyo gitondo aho ngaho ejo ku wa 23 mu gitondo nibwo FARDC ndabyibuka na SADC nibo bazamuye intwaro bazijyana hejuru za Buhumba uri kumva bavuga ngo bagiye ngo gushaka uburyo ki ngo bakubite muri fete bari kuri ku musozi ngo kugira ngo bashyire mu kibaza kubashiriga wibuke cya gihe Kanyamahoro muri fete uba yamaze gufata icya kibaya cya Kanyamahoro ikibaya cya bisi bageze ku Kanyanja yongeye isubira inyuma mu misozi yayo isubira Kanyamahoro ngo ko ni kuma mu kibaya Fade siza kubyo kugira gute ibashe ingabo ye no baharekera kubona ibisura ruguru basubiye ruguru ejo mu gitondo ubwo bazamuye ibyo bitwaro none umva nangajwe no kumva ko muri Buhumba babyutse bakubita bakubise bakubise baranyanyagirika baranyanyagirika wumve ngo abarundi bahakubitiwe FARDC yahakubitiwe noneho igitangaje barimo barashinja ko bariya bacanshi b'abazungu b'abawakina ntacyo bari kubafasha kuko ngo bo bisubiriye bo bibereye inyuma y'urugamba bahatinye bamwe bibereye igoma kuko ntabwo barinze goma abandi bari kavumu uri kumva icyo kintu noneho bo bari gukubitwa nta akiba bari gukubitwa nta musaraga bafite nta kovaringi fayari barimo guhabwa ari nayo mpamvu batangiye kwitotomba abasadeke nabo ngo igikuba cyabacitsemo abasadeke kuko kuva batangira kuraswamo ubwoba ni bwose noneho ngo M23 iri gukoresha tekinike na tekinoloji
ngende nakije ku rugamba aho kugira ngo nje kuhaguhariya ngende fungu
wenda bafungiye imyaka 2-3 nzafungurwa gusiga gatwe hari niyo nakora no kwigira nina mara kwigira ariko ti hagataho tunamize ibitekerezo muri community abantu bari kwibaza ngo ngese ngo twari tuzikari kuri Magash TV tukatutari kubona Magash TV ubone ni kuri Magash TV mushira kati mahamwe nuko Magash kwamwereje kuri tele Magash agiye tele mukanya ashobora kuza ariko amakwaza kuza ndababwiza ukuri wait and see Magash icyo ni kuri Magash TV ni sura ya Magash TV njyango musanzwe mumbona kuri Magash TV ni umukunzi wanyu ushambye uzwi izina ryanyu cyane ibyo rya mama yuriya rero aho Magash atari mbakwari kare na Marisi nawe arahari nuko musanzwe mutubona kuri amacano yombi Magash na Marisi ntabwo waramenya ko turi kwa isiyo muze tujya ku yindi ngingo ra iyi tumaze ingingo rero ntabwo tumaze kubaza kwigaruka ko tuyicumbikira aha ngaha baza kwigaruka tumaze kubona na gukodura abanyamakuru warebye ibindi bintu wanyohereje hanyuma kuba bari kohereza amakuru menshi cyane kandi namwe muri kuri live mushobora no kuza kuduhamagara mukaduha ibitekerezo kuri telefone telefone mushobora kutubona amakinga angahe ni 0788 9395 cyangwa se babwire ku yawe bashobora no guhamagara kuri 0787 5 1 9 6 9 yego mufasha ibitekerezo mushobora guhamagara live mukahita mudusangiza ibitekerezo 5 kuri 5 ndashaka ko tujya kuri nkuru igira iti wari uzi ko koroneli Bahati yahawe inshingano mu gukurikirana imari n'umusaruro mu gisirikare cya MV2 mu gihe abantu bibwira ko yapfuye muramuzi ko yari amaze iminsi yarasanzwe ari umujyanama w'umugaba mukuru w'ingabo za MTSL afande jenerali Makenga ubu rero yahinduriwe imirimo ni ukuvuga ngo yagiye muri logistique yagiye muri logistique ariko mbere y'uko tuvuga ku byo yahawe hanze tuvuge ku bigarasha n'interahamwe byavugaga ko yapfuye ariko uzi kubika umuntu ndashaka kugira ngo uzi kugira ngo umuntu aze abike koroneli Bahati kandi ahe ari ngo sha bariya ariko babaye barabika ni inkunguzi zibika zibikanze ariko zikize guterumva kandi baracira wa mukase rukaza gatwaye abanyina hashize iminsi mu kanwa ka turashimye Jean Paul harimo ngo koroneli Bahati ngo yarapfuye nicaho menya kuhongeza tukima ngo yarapfuye ariko noneho se uyu munsi ni muze muvuge ni muze muvuge cyangwa se ubihakane ngo mbere nka wa wundi nka ya nkunguzi yanyu cya gihungira ngo ni padiri n'ay'imana kimaze iminsi kibika kikabika umugabo kikabika umugabo uri kuvugira igihugu cye uhagaze mu gihugu cye uri gushaka umutekano w'abanyarwanda cyo kikabika gusa ngaho mukomeze mubike mukomeze mukatanya ngo ni mubike bahati rero inkuru zo ni nyinshi tujya kwino nkuru igira iti tujye kwino nkuru igira iti ngo MV2 binyujije ku muvugizi w'umuryango wa politiki bwa Lawrence Kanyuka yatangaje leta kisekiti ko ishimishijwe kandi atewe ishema no gukomeza kubahombye yongeye ko babashimira ku bw'ubufasha bw'intwaro bakomeza kubazana reka dusomire umuntu ibyo bita kubahombye kumva inkuru iragira iti ubuyobozi bw'umutwe MV2 buramenyesha leta ya Kinshasa ko yahisemo inzira y'urugamba mu gihe MV2 wayo yabasabaga inzira y'ibiganiro ariko baranze babirengaho none ngo MV2 iri kubahombye urukundo ngo ibi ni imaze gutangazwa n'umuvugizi wa MV2 mu gihe politiki bwana Lawrence Kanyuka yagize ati ubutegetsi bwa Kinshasa bwanze gushyikirana na MV2 nk'uko abayobozi b'akarere n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga babigerageje ariko Kinshasa igakomeza kunangira umutima uri kumva igakomeza guhitamo inzira y'intambara ngo mu kubishyira mu bikorwa rero perezida Felix Tshisekedi yaguze drone 3 zo kurwana agize ko azatsinda MV2 ati ikibabaje ni uko izo drone zica abasivile gusa uyu muvugizi wa MV2 Lawrence Kanyuka yanayishyuye ko imwe muri izo drone uri kumva
ukoresha tu ngo imaze guhanurwa ukumva ati event rimaze guhanurwa imwe muri zo drone president Félix Tshisekedi yaguze azikagiye guhasha umutwe mu event rwa ati kandi uru rugingabo zirwanira guverinoma Kinshasa zirimo FDLR FDC wagenaye mu nakozo uruni uyo na SADC iyo yo na SADC wazalendo ati bose bananiwe urugamba bahitamo kwica abaturage no kubanagamo ibisasu ukumva kanyuka kandi ya buyingabo z'umuryango w'abibumbye mu isiko kutazigira zivanga kutishora mu ntambara mu bibazo bya mufitwa ndetse na leta kongo yagize ati turaburira ingabo z'umuryango w'abibumbye ko mudakomeza kwivanga mu bya mufitwa na FDC ati mu gutanga makuru y'ibinyoma kandi nabyo babihagarike imyitwarire imugamye igushinzwa igushinzwa nyina bangabise ko baje gufunga umutekano ariko cyarangiye muvugiza Ruventura yasoje amenyesha umutwe Ruventura ko wivuye inyuma ukurengera abasive ndetse ko utazigira wemba mu kurwanya abasive ndetse n'ibyaha muri byose ziriyangabo z'abibumbye ziriyangabo ziriyangabo zabo mu yandi magambo zahawe gasopo ndetse n'umusesenguzi niho kwabwira ngo ntitubatinya nimwivanga muri iyi mirwano tuzabarasa namwe tuzabarasa rwo emutensiri iremeza ko byanze ko zizakomeza kwirwanaho kandi igahangana n'uwo ari we wese uzivanga n'abayishoraho ibitero bya hato na hato yego rwose so rero aka kantu ko kanjyoreye ngingo ngo bari kubahombya bo bari kubahombya ariko kandi nta nubwo bari kubahombya kuko n'umuntu izi yari kuharose kugurwa mu mafaranga y'abanyekongo mu mitungo y'abakongomani kandi MKC ni abakongomani ihuriro AFC ni abakongomani rero ni intwaro zirimo kuva mu maboko mabi y'abicanyi ba rukara bakaba zikajya mu maboko meza zikajya mu maboko meza mu bakongomani bashaka amahoro bashaka umutekano bashaka iterambere barwanya ivangura barwanya akarengane barwanya ubusahuzi n'ubujura ibyo byose ni amaboko meza yo kwakira intwaro zari zaraguzwe n'umwanzi ariko kandi zivuye mu mitungo y'abakongomani ariko rero bwana Janvier Yuhi ibintu narabivuze nawe Tshisekedi umushobozi mwiza azi gushora ariko icyo bashoboka kuri ubucuruzi butunguka ubucuruzi bwe se ntabwo bwunguka Tshisekedi erega ntabwo warara kuri kapita mbere ngo urare kuri kanyanga uzi gushora urangiza utekereza ku no gushora utunguka birabaza cyane biracyari buriya we ubwe n'ubundi bitungo yarayigwije arimo arasahura ubukungu n'ibiki n'ibiki byose kandi iyo yasohoye amafaranga kuriya mu kujya kugura intwaro na bariya bajenerali be babigushukamo ngo nabo babonemo inyaburo bagenda bashishe ku ruhande urumva niyo kugeze bagure n'iriya dorone ntumushe mu miliyari igura wa maguru igura ngo miliyari hagati y'ebyiri n'eshatu z'amadorari ya mirongo none ubu ngubu igaramye mu kibaya cya kibungo uri kumva ikintu ngira ngo baba niba bavuga ngo nta mufoto ngo nta cyabaye ngira ngo abahungu mwababonye bayifotorejeho gara majoro y'ingoma bateruye ibipande byacu yayikubise y'inuza tunayibonye ariko Ibipande bya ariko turashimye arwaye hejwe turashimye ko urimo kugenda ukura urimo guhuma amaso y'umubiri uhuma n'ay'umutima turashimye ubwonko warabugurishije burangira ahantu wakurwa ukazi murange byibuze upfa gushakisha wenda n'ubwo ingurube aba ari gushyiramo ni ukuri nakibuze nashake n'ubwo ingurube kuko kugira ngo ushobore gutekereza wize isebanyabuhanga ntabwo uri isebanyabuhanga iyo ikintu gisebetse neza ubwonko bwawe ukaza ubaho iyo ikintu gisebetse icyo wavuga byose wumva gisebye nyine na telefone imenetse sikirini yego najya ku isoko ngo bakame ni sikirini bakaza ubwonko bwawe ukaza ubaho yego ese ku mabanjiro ntabwo buhora bunyanyagizwa hariya erega ubwonko ufite ubwonko ufite
Igoma mu ntara kivu y'amajyaruguru ahazwi nk'umurwa mukuru wa kivu y'amajyaruguru ngo hatogwe imyigaragambyiza kuba uno munsi ibyo byo twaje tumenye mu kanya niba imyigaragambyo ishobora kuba yatangiye kadusome ino nkuru yego ngo ishyirahamwe riharanira impinduka mu Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ruca ngo ryateguye imyigaragambyo ngo yo kwamagana icyemezo cya leta yafashe cyo guhagarika abamotari umva ngo abamotari hariya ngo kubera ko ngo bashaka kugira ngo bamanaging umutekano mu gihe rwagati ngo bashize itegeko rihagarika abamotari guhera isaha isa 12 ariko kandi abamotari nabo bavuze ati tugiye kwigaragambya tubabaza impamvu muri gushaka kuduhagarika kandi tuteza umutekano mukeye abamotari hariya baragiramiwe wibuke ko tumaze igihe tuvuga impfu z'abamotari bishwe na FRDC kandi bakicirwa muri Goma ahantu hatari mu mirwano bakamuziza ngo avuye mu bice M23 irimo kandi biriya bice niho bahahira hari ibyo kurya hari muri Goma inzara iravuze ubuhuha yavuze ubuhuha ikintu kikubye inshuro eshatu wari bwabona ahantu umuntu ajya kugura ikiro cy'ibishyimbo akitwaza amadolari 4 amadolari 4 uri kumva ikiro cy'ibishyimbo uri kumva ikintu ibyo rero byari byamaje kubazengereza bahitamo kuzajya bajya guhahira mu misozi M23 ifite uri kumva nuko ngo akanyamako ntibakikabona reka ndebe babeshwagaho nibyo basahuye nibyo bari n'inka basahuye bavanye mu bice M23 ubu ngubu noneho yabibakuyemo n'inka ntibakizibona yego uri kumva icyo kintu hano hari ibitekerezo bikuza byinshi cyane yego umuntu nzi avuze ngo nyamuhombeza watanze ubuhamya ibyumba ko yari uyu mwana we w'imfura tekereza umuntu wari uyu mwana we w'imfura ubwo akabyivugira noneho warangiza ukamutega amatwi ukumva umwana we w'imfura uwo murumva ari muzima warangiza umuntu ukamutega amatwi ukumva ko ibyo avuga ari ukuri urumva
none ngo yavuga ukuntu ngo yagendaga ku gataro ngo yasizeho ngo ubutuna bw'imbwa ngo n'umutsima waraye hehe ngo nibiki nawe unyumvira uwo muntu none si ibintu ari kuvuga uyu munsi ibintu ari kuvuga muri politike ya Kongo ibintu avuga ku barwanye ba M23 muri kumva hari ahantu mwashingiye mu bihereza gaciro mwifata nk'inkuru z'ukuri umuntu wafashe umwana we w'imfura akamurya uwo muntu wari warazengereje umugore we n'abashaka kuzamwica ndabwo yabuze aho yakwiyahura yego ndabwo yabuze aho yakwiyahura rero tujye tuvugisha ukuri komeza unyuze amaso mu bitekerezo oya mbere yo ndashaka ko ibitekerezo tuza kubigiramo icyarimwe ahubwo dukomeze n'ino nkuru turasa nkaho tugiye kujya muri Kivu y'Amajyepfo aho mu byukuri ngo undi musirikare ukomeye yamaze kwitandukanya na leta ya Kinshasa ahubwo yiyunga na twirwaneho aya makuru ugeze yamenya ayo makuru nayumvishije ariko nahe nahe kuyakurikirana nta inamenye kuri kwayo kubera yuko nta inanamenya umusirikare amazi naye nabaye nanze kubitanga iyo nkuru yonye ndayifite rekanye mu gusomere yego yego katiyo tubaha kuri narababwiye ngo nta handi muzavana amakuru yimbitse y'indani atari kuri Magash TV no kuri Maris TV yego twagiye ngo undi musirikare mukuru yitandukanyije n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo maze yiyunga na twirwaneho umusirikare ukomoka mu bwoko bw'abatutsi ngo yagiye atotezwa cyane agenda kubitwa arafungwa bya hato na hato ariko yaje gufungurirwa yavuze ati uburetwa sinabubasha reka ahubwo nsange bene wacu inkuru agira iti undi musirikare w'umugabo za EDC Captain John Ruhara yamaze kwitandukanya n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo iminsi atirashize Captain Ruhara John ageze mu misozi muremure y'umurenge nyuma yuko agaye imikorere mibi y'igisirikare cya leta ya Kinshasa ni mu gihe FARDC imaze igihe ishinzwa guhohotera mu bwoko bw'abatutsi by'umwihariko bagizwe n'abanyamurenge abanyamasisi ndetse n'abavuka muri Ituri bo mu bwoko bw'abahema ngo ahagana mu kwezi kwa 11/2023 munangiro zako neza nibwo Captain Ruhara John yafunzwe n'abasirikare bagenzi urikumva yego ngo bamugira nabi ngo baramukubita baramukomeretsa cyane ngo bamufungira mu bice byo muri teritwari ya Masisi mu ntara Kivu y'Amajyaruguru bamusiza kuba ari umututsi icyo gihe byavuzwe ko yakuwe isake aja gufungirwa igoma amara igihe kingana iminsi 30 afunzwe atarasobanukirwa icyo afungiwe Kuchumwa tariki 21 rero z'ukwezi kwa mbere ejo bundi urikumva nibwo Captain John Ruhara gitandukanyije n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yerekeza mu misozi miremire y'umurenge mu ntara Kivu y'Amajyepfo amakuru duhabwa n'imboni zacu avuga ko John Ruhara yamaze kugera mu ishyamba rya Bijabo mu ishyamba rya Bijabo ahari twirwaneho John Ruhara yinjiye mu gisirikare mu mwaka wa 2007 yinjirije Masisi mu ngabo zahoze ari CDP zari ziyobowe na General Rankunda nyuma yuko General Rankunda rero ahagaritswe John Ruhara yagiye mu byandi bita message na brassage nakumva yakuvanga ingabo yahise yiyunga n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gusa nubwo Ruhara John yari amaze iminsi myinshi mu gisirikare cy'igihugu ni byababujije gukomeza gutotezwa no guhohoterwa bikomeye urikumva rero ngo yafashe umwanzuro wo kwitandukanya n'igisirikare cya RDC maze ajya imurenge kwiyunga na bene wabo bayobowe na Bwana Rugunda Michel erega reka nkubwire bariya basirikare bakuru abenshi muri FARDC bamaze guhaga imikorere yayo kuko byonyine kuba uri umututsi cyase uvuga ikinyarwanda iyo ni demotion barakudemotinga ha handi uri koloneli ugasanga urimo gukubitwa na kapiteni ugasanga aragufata uko yiboneye ibyo rero umusirikare wese wabona inzira hariya yabacika yabacika si nkubeshye so rero reka tujye kuyindi nkuru hagataho turashe tujye mu bitekerezo by'abantu batubwire uko ibintu byifashe harimo n'abantu hano kuri chat bafite amakuru yego indi nkuru iragira iti ngo abanyamurenge bakomeje guhohoterwa mu rasazo bwa Kongo waruzi ko uyu mugabo
uyu mugabo wariyobo mu giwa uvira urumva yitwa Alexis Cornel Alexis Muruta uruzi ko atari muri yombi ni wo wari ukuri mu giwa uvira yibaza yarafunzwe kandi ngo nawe nago aramye cyafungiwe kuko nishutize n'umuryango bajyageje kugenda bamusura uri kumva nago yigeze basobanukirwa ngafungiye iki nabwo baramubaza akavuga ati yo nange ntago nzi cyo icyo mfungiye pe icyo baje nuko rero ngo umujyi wa Ofira wahise uhabwa undi muyobozi mu gihe barimo kugenda basenya inzego bavana abandi ku buyobozi bagira gute M23 yo irimo irashyiraho ubuyobozi mu bice iyoboye akosa kandi kantu buriya si yindi nsinzi yewe data we inkuru se ntabwo abantu bayibonye yasohotse ejo nimugoroba ariko twanayisubiramo nta kibazo twageza ku bakunzi badukurikira hano kuri Mars TV ndetse na Magash TV aho mu by'ukuri ingabo cyangwa se ubuyobozi bwa M23 ku munsi w'ejo ku mugoroba hagana saa moya nibwo bashyizeho abayobozi bashyashya abakuriye imijyi ndetse n'amateritwari sibyo ngo rero reka mbigezeho yego rero mu by'ukuri hari umuyobozi uhawe kuyobora umujyi wa Bunagana sibyo ari naho hafatwa nk'icyiciro gikuru cy'ubuyobozi bwa M23 sibyo hari uwitwa ngo Rukomera Desire iyi nkuru se ahubwo ashobora kuba nibeshye hagati aho ngaho hari umuvandimwe ngira ngo asubize yari atubaje ngo se ngo nimuduhe amakuru ya mweso ngo bari kumva yuko ngo aduye akamejeje ngo yagose mweso yose twabivuze twabinyuzemo muri update twababwiye yuko yakubiswe aduye yakubiswe ubu ari mu nzira n'imbirimbiri bamuriho rwose mushyira umutima hamwe uwo muntu uri kubeshya n'indi mushyira umutima hamwe ntaho yigeze agota ndagira ngo rero mbabwize ukuri bavandimwe shuti turi kumwe hano kuri Magash TV na Mars TV amakuru ya hariya yo arimo kugenda yisukiranya umwanya ku wundi hari indi nkuru mbonye mu kanya turaje turi buyinonosore neza turayibaha mu kiganiro kiri bukurikireho abahungu nabo barimo kuririmba ngo maji twazigenze ngo maji twazigenze hamitara yeze ziyahinda yewa ntitutugane ziraririmba kwezi we humba urugamba ngo rurahinda dore tujye gusoma ibitekerezo yego so turaherahera uyu nguyu tubaza ngo dorone ngo mutubwire nimba dorone ngo bayirashe dorone hasi ngira ngo mumaje no kubyumva mu itangazo dusomye ryashyizweho na Bwana Lawrence Kanyuka hari abantu bajya batwandikira rero benshi hari Radukunda Souvenir hari Alvin Sano uri kumva abasatu babakurikiye w'amahoro Spirie nawe abasatu turakurikiye ati Mukakimenyi Jose ati ndiyo wasonge na mututu wao wakombowe wananchi uri kumva ubita Honest Nyana yanditse ngo I love you guys courage ngo amane jiji ngese drone koko bayikubise hasi Janvier amaze kubisobanura yego ati Muhoza Atanazi yanditse ngo turimo turabareba gatanu kuri gatanu uwo bita Matsi Bihugu yanditse ngo mbega inkuru mutuzaniye ati zirashyushye kabisa undi Damien Hakizimana yanditse ngo turi kumwe kabisa basaza Rugamba Salomo yanditse ngo salama basaza ati bya bigarasha ubu biri mu mazi abira ati byasebye uri kumva Andrew Ngabo yanditse Commander Janvier ati ndi kukubona ati ndirimbo za noza nyine ziriya morale yacu ndirimbo za morale za kigesha ati courage cyane Mugisha Peter uyu ni umusore wanjye kabisa ndamwemera mu boss wanjye ati courage cyane bavandimwe turabakurikiye cyane ubita Radukuna Souvenir yanditse ati Maris we tuduhizo update tuzikeneye kumva uko abavandimwe bamerewe aho hakurya ati bakomeza bakubita haduhi cyane ati Gatete Prudence ati bite bahubanu bacu mukomere cyane Andrew Ngabo yongera andika ati wasonge mbere sana
ati muyaduhe neza abasaza babita muhoza Atanase komerezaho nawe ndumva nakuniganije ijambo hari uwitwa Jeanette yavuze ati ndabakunda cyane ndakubona Janvier uwitwa Patrick nawe yavuze ngo nawashukuru sana nyinyi wa Juzi tunawapenda tunawapenda tano kwa tano iheri na mapongera ziwasindikishe ziwasindikize kwa Mungu witwa Jack yavuze ngo turi kumwe cyane Gasana nawe yavuze ati turahabaye Patrick ati yes babarase kabisa mugira neza ati turabasuhuje bantu banje Shaka John Bosco ati babwire maze muririmbe na maji maji twaririmbye mwabyumvishije neza Esther ati kuraje bana bacu Jack ati mwoka byaramwe magashi mwamshyize muri groupe ya WhatsApp ko mbakunda cyane koko hari nomero twatanze muraza uraza kuyandikira noneho uganire n'ababishinzwe barebe baragushyira muri groupe yego undi yavuze ngo yitwa Hani yavuze ngo dukunda ko muduha makuru y'impamo mwashyira muri groupe ya WhatsApp koko Amos nayo yavuze ngo utinye umuntu wabonye ko ngo kuba perezida wacu ataragiye muri Zanzibar no muri Congo kwirahira rya ryiriya mayibobo ngo yasebyera mu nyumvire namwe ubwo aravuga ibyanya muhombeza nta guseba kuko nubundi ntago yari kujya kwitabira arundi irahira ry'umuntu ukaje kuvuga makuru ya ombenya muhombeza yagize ati ngo yihinduraga nk'inzoka ngo ibyo mbabwira n'ukuri twari duturanye mu nkambi ngo yimukira ibyumba mu mugi ngo hinduraga nk'inzoka twagira mu ngo ati nange munshyire muri iyo groupe ya WhatsApp ndabakunda cyane undi yavuze ngo uwambaje Imana yavuze ngo turabemera cyane basaza ariko se koko M23 yahanuye indi drone tumaze kubisubiramo mukanya tumaze kubivuga hamandekeze ati none se iyo nyamuhombeza agahabwa intebe ngo yagira inama amerita ko amerita Congo nyuma ngo ndumva n'uruhinja ryari yobora n'uruhinja rwayobora apuri na ati hero muyaduhashyushye turi kuyabaha koko dorokasi ati yihinduraga inzoka ibyo wabisomye imbwa n'ibindi aha munyefura ati ndabakurikiye aha kerevati ndabakurikiye 5 kwa 5 Simon ati kuraje basaza Shema ati tubateze amatwi uwimbabazi ati njye mumbwire ko drone bayikubise koko drone hasi ku butaka ibipande n'ibipande byose biri hasi umva mbabwije ukuri ngira ngo ibice mwayibonye no muri groupe amafoto muri kuyabona yego twakomeza twakomeza ariko hagataho usundi zariziyara yego ziracyahari uwitwa Sorurema yavuye ngo mwiriwe neza bavandimwe n'ubwa mbere mbandikiye mbanje kubifuriza umwaka mushya muhire mwambwiye koko nsanze mwasize murakoze erega ruratera ntiruterwa bo wenda komaje kubyabahora bigamba gutera u Rwanda babishyira muri gahunda bakajya kurunda ingabo ku mupaka na hehe hose ariko ubwoba buri kubarya kubera yuko nabo bari kubwirwa baravuze baherekera babishyira muri mu bintekerezo babivuga bakangata ariko ubu barimo kureba noneho uko umugabo nushyira mu bikorwa nuvugisha ibikorwa kuruta uvuga gusa kandi burya ngo kora ndebe ngo rutavuga numve yego so rero Janvier soma nka bitatu cyangwa bibiri ubundi dusoze adoni minota tujyanye Shemwe yageze ati drone yavuzwe ni yarashwe ubushize ariko ntibahita bayitangaza so nibwo bayitangaza rero ntabwo ari yarashwe none twebwe ibyo tuvuze nibyo dusomye mu itangazo ryashyizwe ahagaragara n'umuvugizi w'ingabo za M23 mu bya politike urakoze cyane nshuti rero bakunzi ba Magash TV na Maris TV turabashimiye cyane abo twabanye kandi mukomeze mukurikirane ibiganiro n'abatabashije kuboneka kuri live murakomeza mukibone kuri Magash TV hanyuma kandi no kuri Maris TV murakomeza mukurikirane kino kiganiro mbibutsa gukanda subscribe mukora share mukora kukazogera comment zikomeze zize mutanga ibitekerezo turabakunda cyane cyane
ibigano byacu biho nakagaruka ni mukaye tukabaha ndi makuru ido nido kuko amakuru ari kuza yisukiranya ndagushimye rero nakoze cyane bwana Janvi yego bwana Marisa ndagushimye nakoze cyane ako hagataho urabona ko nabaka Jazz Kids aka ka Jazz n'utambaye jana nakakwiye nakubwiye ngo kuki utandangira ahantu hawa na Jazz nazikuye muri Shalom Sport Equipment bagira ibikoresho byose uri kumva byose na gikoresho na kimwe washaka ngo ukibure kijyanye na siporo nimvuga byose umve ngo ikijyanye na siporo cyose cyose bagira ibintu byinshi cyane bifasha abagore batwite uri kumva aho hantu ebo data we so rero ushaka guhamagara kuri Shalom Sport Equipment wahamagara kuri 0788432252 cyangwa se nzisubiremo ni 0788432252 aho ni kuri Shalom Sport Equipment nawe uzo gucauza ni Jazz umva ndashaka kugendaranye nkongera nkuba ku mubiri uze kujya kandi arya nago kina football football ni ibintu byanjye uze kujya kugure vore za basketball byose birahari za football byose birahari hanyuma Olive nabibonye ko na wadushimiye nawe turagushimiye cyane ko wadukurikiranye Gatesi nawe watuye kunyaguhunya muhombe zo kumwaturanya ibyumba yajyaga ikuzimu ibyo ngibyo wakoze cyane hanyuma kigari cyacu nakagaruka mukanya gato ni moto amakuru arimo kuzesukiranya ndetse n'amagashi araba yageze ahangaha yavuye yagiye gukusanya amakuru ambwiye ko ari mu nzira arimo kuza tunashukuru tunapenda bye turabakunda cyane salute ese sha mbona udasengera sinumva ngo wabonye viza yo kujya kwiga muri Polonyera wangu ndusengera nasengerera one and only integrated iyo ntabagira sinari nkunyoye muri Dar es Salaam nge bariya bataramu nabisengera uwo nsanga kuko bafasha abantu benshi murya kwisukira imigi minini nk'uyu wa Dar es Salaam bisaba umuntu wazobereye nka one and only integrated Ika kuba hafi ikakurinda kugwa mu maboko y'abamamyi ikubonera icumbi ryuje isuku n'umutekano ridahenze kandi riri hafi ikikujyanye transport itagutengushye ugacukubire na bwa buriganye buba mwivunjisha buri no muri business kandi barakurangira hari imari ishyushye mwe kandi mujye gushaka visa muri za ambasade zitandukanye muri Tanzania nimwirinde kuyobagurika ahubwo mushyikire mu biganza byiza babafasha muri izo gahunda by'umwihariko ba mukerarugendo haba i Dar es Salaam cyangwa mu kirwa cya Zanzibar one and only integrated irakurangira na kujyana ahantu nyaburanga ucumbika hakubereye bityo unogerwe n'urugendo One and only integrated ikora kivandimwe bahamagare kuri 0788432883 cyangwa 00255762883844 izi nimero zombi ziri kuri WhatsApp